Nico Kami. Nico Kami. Nico. Aka kanya we. Aka naka soma nuye. Nachari Junior GT Wimana. Chimizi mirefu Rwanda. Bara amjiye ngo murankunda we. Ngonda kunzwe we. Kote. Nanje ni ubwo nibyo. Ndinde wo kubihakana. Reka nze bahe episode ya gatandatu akisekeneye ko ham safari hey. Keneko. Nyuma ya kurisi ize. Ati amashu ya. Iyi ni Flash TV nk'ibisanzwe. Kano nga tuye DJ Boss muri Black Star Studio aho ikigese imana kundebera cyoroshye. Komeza nshimira wakoze subscribe kuri Youth Today. Urumva? Kuri Youth Today. Sikia kurisi izi. DJ Flanka aho inyamata na kuruzi sana. Ndachari Junior jiti ngibi sanswe. Bara mgie ngo murankunda we. Ubwo nibyo ndinde wo kubihakana kutankunda niko kabi uragasetse niko karakunejeje naga no mutwe inyuma ngira ngo basi sore Bamwise kurisi ize. Nyo mu bahanzi uyu munsi bari kubikora neza. Bari kwitwara neza. I wanna be always your decision. Ndabikunda simbona wowe. Okay, easy. Baby anchena. Dachari Junior gitinga bisanzwe. Iyi ni GT Business Igoropa. Mimiti ndigaragaza nk'initi oya yanchenge mizi nk'igiti ndashaka kukuvura mu mitima mitsi fata ku mavini izo ngo z'amavisi repeta amashunyu ngo usaza ayo magini payena payena kamata chini tamura ruviri yunike kutapinda baha keneko ham safari hii episode ya gatandatu Reka kwanza mbanze mecha kafirme karjoshe Kache ibinu kumbuga Kache ibinu kuisi Mise arisi ini boda rande Ele A lead one Nimbu kuna firme zubu genji Firme ugani na mubandi waka sanguru musirimu Akise arisi ini boda rande Is your decision A one Bamwise kurisi izi ubuhanzi uyu munsi nyarwanda bari kubikora mingiye bari kubikora neza sana Waruzi ko uno munsi mu Rwanda abacuruzi barenga 180,000 bamaze kunguka ku kigero cya 80%. Ni kenshi twibaza ibanga bakoresheje kugira ngo hashye. Nuko bateye intambwe bagana ikigo cy'amazu rukumbi cyitwa GT Business Group. Aho uyu munsi uhereye ku mafaranga 150,000 y'amanyarwanda babasha kwamamaza business yawe ukora. Nawe gana icyo kigo ubundi hashye koko kuko baramamaza si ukubabeshyira.
mana genda giti business group ratwika ratwika niko kawi sasa hakuno hagombe agaragare userekire igihugu cy'u Rwanda mu mahanga muri Thailand umwitozo warimbanyije umwitozo warimbanyije atunyasaga mu mwitozo haje hakuna kabo gatoya kanzi nyamuri sizing gakomeye kumagaye duruzingo bagiye kwica umuntu kitiyisha umuntu we kufende karapfuye hagombe agaragara imyasorokira igihugu cy'u Rwanda muri Thailand muri boxing ngaho mwicane aka aya urugamba giti versus rufendeke abonetse z'ubwoba atinyemowe abanzanywe apfira ukuri abanze amwe ka energy whiskey grapefruit amaze kunywa aza mu mwitozo sasa finali baranzura userukira igihugu Shasha yishu munu Rufendeke yivuga nyo Kota unwe binyobwa byujuje ubuziranenge byahamye ibi binyobwa ugezweho na Gashemere Business Company Bazoka ni ikinyobwa cyiza kiryoha kandi gifunze mu buryo bwiyubashye abakunda ikinyobwa kiryoshye kandi gihumura n'ikawa binywera Bazoka Coffee naho Energy Whiskey nicyo kinyobwa kivura amavunane akanyamuneza kagasaba umubiri wose ukarushaho kugira imbaraga n'imbaduko ibinyobwa Bazoka Whiskey Coffee na Energy Whiskey bizanwa na Gashemere Business Company mukabisanga hirya no hino mu gihugu abakeneye kurangura mwanyarukira mu isoko rya Nyarugenge mu muryango B14 cyangwa mugamagara kuri 0788 68 84 97 97 mukomeze mwinywere Bazoka Coffee Bazoka Whiskey na Energy Whiskey mugubwe neza ariko kandi mwibuke kunywa mu rugero ukwifurije impagarike n'ubugingo burya bagucira amarenga kw'amagara sigasirwa nawe ukayarinda icyayahutaza yatangira guhungabana ariko nabwo ukihutira kugana abayazahura nkurangiye rero ikizere Life Center ikigo gifite inzobere mu gutabara ubuzima butarazima bifashisha aromatherapy na hydrotherapy ubuhanga busohora imyanda mu mubiri bakagira na reflexology ikangura imyakura ndetse na massage ivura amavunane ibyishimo by'umuryango ni ukororoka kandi ntibyashoboka hatari ubushake bw'abashakanye nimwegere ikizere rero babasubizemo imbaraga zo gushishikara mu cyumba kibanga umugabo ahabwa umuti witwa gacifu naho umugore agahabwa susuruka mu byeyi yombi ikaba umwimerere w'ibimera bya bindi ngo amibera kuzengereje wari utaramenye ikizere Life Center begere baguhe n'inyunganira mirire ucukubiri n'umuze mu mubiri muri uru rugo usanganirwa n'urugwiro muri iyi minsi bwo hari n'ubwasisi kukusuzumwa ku buntu bakorera igikondo mu marembo ya reg telefone yo ni 0785 55 54 04 ndayisubiramo ni 0785 55 54 04 mu kizere Life Center ikidushimisha nuko ugaruka ushima amagara atakikugaraguje gati mukuru rufe today urumva noneho niko kabi kutarya show no kuyitanga nta kindi muzabazwa mu ijuru nuko muri uyu mwaka nta show mwaduhaye atubahe show rufe today baki sumujangweri episode ya kabiri iri hanze already urumva noneho kundi muri uyu mwaka nta kindi muzabazwa kutarya show no kuyimana nta kindi muzabazwa uretse cyo cyonyine niyo mpamvu rufendeke agiye kubihera show live baki sumujangweri bakisumujangweri reka rufe abahe show nde bapfuye ninde bituma unahanga hakibaza bapfuye ni bande niba n'abatapfuye ninde bapfuye ninde ninde bapfuye ninde amurase papa bakisumujangweri amaze kumurasa nawe urumva uko byamugendekeye kubita ingumi bamuha show yihuse bamukubise ingumi 400 amasegonda 7 urumva noneho niko kabi ninde wapfuye ninde kore subscribe kuri rufe today maze ubundi hashye koko udakora subscribe niko kabi kuko nyine muzabazwa ku munsi w'imperuka ndabesha rufe rufe ntago besha juni juni king p
Nivugiye ko na muri musimbura gasobanuye maze mukubishimangira garagaza ko nta kindi kintu mwisinzi uretse agasobanuye konyine nani kindi muzambaza akabakise Alice in Borderland. Nimba ukunda filime z'ubwenge z'uburyoshye urumva niko kabi uzi kwisanga mwisi na undi muntu uhari ubona ijambo ngo kaze neza mu mukino mwitegura umukino ugiye gutangira barabakinnyi beza bisanze bahujwe kandi kwambuka ahangaha winjiye nta gusubira inyuma keretse gukina umukino wisanze bakise Alice in Borderland tamo kuba ushaka gupfa mazide biri siriyasi se azi ngo ni burage batangiye gushya usanga isi yose yabaye umukino nta kindi inzira ari imwe ari uko ukina udakinnye urabunaga kugira ngo basi sori tutagayire tugutwa bakise Alice in Borderland egera DJ akumera umuzigo simi wa kore kara na biracyatangira kuryoha kuno game ese mbaye ari njye mwami w'umukino nakora iki gabasegonda icumi udakinyanga urapfa kandi ni ibyanyabyo udakinanga ni ugupfa bakise Alice in Borderland Alice in Borderland bantu barapfa byanyabyo kandi ugambana gupfa ni ngombwa gupfa ni ihame ugambana ariko kabiri udakina urakazira udakina umukino urakazira bakise Alice in Borderland bakise Alice in Borderland izina ngiryo noneho urumva barambwiye ngo murankunda we reka nze mba gasobanuye cyane ko nta kindi kintu mwisi nzi uretse agasobanuye aracyatangira beretse filimi ya mbere mwisi iryoshye urumva noneho ikindi kirenzeho rero kambereka noneho indi iryoshye kuyirusha sasa muzanshinje ikindi akabakise Keneko Hamusafari hey ndacyari junior giti w'imana nshimize imirefu y'u Rwanda barambyiye ngo murankunda nanjye nti ubwo nibyo ndinde wo kubihakana dore ko nta muri musimbura agasobanuye udakunda agasobanuye niko kabi nta n'ikindi umuntu yazira agakunda aho uri hose mbwira ngo basi sori yenza ku ruhande twabonye umudamu wa Rohit tuzi nka Punam ahabwa divorce ibaze umugabo wasazanye bageze mu minsi y'ibyishimo by'abana babo babashyingira ngo aramutunguza divorce nanjye ubundi ibaza ese uyu mugabo ari mukuri cyangwa ese umugore ari mukuri cyangwa ese uriya mukobwa ari mu cyimbo cye tuzi nka Anania wabyakira turabigenza ute mwica urubanza kuko ntabwo tuzi kano kanya bahagaze hehe bose gusa umuhangano wisuzuma kugira ngo ubutaha ikosa ryabaye ntazaryongere Keneko Hamusafari hehe ndacyara junior giti w'imana nshimize imirefu y'u Rwanda agasobanuye karacyatangira ese uyu mugabo ahagaze he ahagaze muri filime do ngibyo abatangiye kumbwira ngo dukeneye ngo safari y'igihinde iyi ni Keneko Hamusafari he ntabwo ni safari nyamuneka safari ni ya Rufendeke gusa byanashoboka da iyi ni safari indi ni safari nyubaha always an outsider. Give me the bag. Must be heavy. Yes, it is heavy. I can carry it. Let me go. Are ve go where? Ye zanga mu gutangira uyara kanga afite bika prince kwa namutkwaza. 3 saal lage mujhe but now I'm with you. Yari binyo sifika ko mugaba katira umugore no aramukatiye. You know Robert, I really respect you for your family. Argo so nyero baho muryango wena gaciro ko muryango wena gaciro zawo mana nge rwose ko katiye muryango wawe nge birahambabaje. Abagore mwihangane gukurikiye ifi mu gezo uri umugore nturakariye. Ariko this kumenya ngo umugore akeneye ikindi kintu kibiragorana. Ni nkuru hinja. I'm with you. Yamubwiye ngo katakatire umugore we. Nako yajyaga bimusaba. None aramukatiye. Nibyo bibaye ikibazo. Did you say that? Abagore umukoraho ngo hoya ngo njyewe ndeka. Sasa wamureka ngo usige ngo wirata ngo nukinkuraho ukibaza nkuri iki.
ndamukoraho ngohoya nabireka ngo ndiyemera hehe General. Niyo mpamvu ubundi hoya yawe igihe cyose ivamo yego navuga ati nkonya yanjye n'ikinkwero ngira ngo ngira naguha sinzanaguha menya kaguhaye bahubwo mukurikiye agasobanuye atakevu rwose nubaha umuryango wawe ukuntu umva uburi umunyakuri ukuntu uzi inshingano zawe nk'umugabo ku rugo umuryango wawe imana njye ndabyubaha niyo mpamvu nagukunze nakunze ukuntu ukunda umuryango wawe karabaye kandi yakunze ukuntu akunda umugore we amarangamutima yakuganje ngeze mu kanya kati uyu mugore ku mugaragara ati ndashaka divorce ukeneye divorce nabyumva pe kubera wowe kwikeneye ku bwawe atari njye wikeneye ku bwanjye karabaye mugeze aha ngaha mucangacanga arabwiye ubundi urukundo urukundo ni ihurizo akeneye divorce kubera ko ari kubwiye nk'umugabo atari kubwiye nk'uyu nk'umugore ntuzajye ukaga divorce yandi kandi kugeza urukundo ari inshoberamahanga divorce mva yake rwose ku bwawe ntuyake ku bwanjye njya mu rugo usanga umugore wawe utekereze asigaye uzagaruka kongera kuza kundeba hashize igihe karabaye kandi yari yaporoposhe ko adivorce umugore we none amugatse divorce kandi amusubije mu rugo ugasanga umugore we yewe ntumatawumerebasi gutereza umukobwa nk'uyu nguyu ni nko kogosha uruhinja uruturuka imbere rukarira waturuka inyuma rukarira waturuka ku mpande rukarira ntabwo ubuze ngo uturuka hehe ndwogoshe neza I've decided it's you nafashe umwanzuro nshaka wowe oya mana hoya no njye mbivuyemo ndamucanga kandi binikira ariko se ana ananiya utaragenda ahangaha taxi vatiri bahamagaye haje gori wa mushuti uyu mugabo nishumiye ni umusangira ngendo haje umuryaka ariho we yezu umuryaka ariho n'umuntu musangira byose bihari atitaye ku bwiza bwabyo n'ububi bwabyo aba ari umuryaka ariho haje umuryaka ariho mugenzi we basangira byose ni gori ugiye kumujyana ave mu cyaro asubire mu mujyi bamukuye rwagitima ni hano hirya mu murenge ni mu ntara ya Karongi ni mu ntara ni mu murenge mu karere banza biri aho ngaho so new it monkey dad wapas aenge sasa kamyanza akaruka mu gutongana na nyina nice lekin mo papa raga kanabiska rugaruke yo dad ke samne don't yes ofta makuru kwenye sajye ko yazanga muri mariage ni karungi yago sabis ko papa rugaruke mu rugari butahe kadungi na sanda murakarira na niki amurakarire ntago turi bumuvugishe ntasuko mu gihe uzanga itera hejuru ngo sajye kuza ntasuko isajye kuzanga kwa tendinga mariage ariko yatsenye na divorce test kitna choma de kitni pareshani hui yana stress iki ni biki angashe darahamagara bana azanga tumwange va tumusuzugure tumumese tumwiyemereho amuranyumva nazanga rwose ngo kubyakomeje kuba yaragiye ntagaruke nazo bajya zoje kurakarira uwo bwishakiye divorce kutazagaruka muri urugo burundu mama inuki mama rwose ndabizi tushinira byagiye bihinduka ariko papa rwose nagiye kuyagaruka sibyo aragaruka mu rugo singo ndetse naza gusanga ukomere umva umuraburize urumva papa umubunuze unkeko rwose nta mikino ubufite umumese naza nagusuzwe n'undi munsi ntazace n'ahandi o bhai ab kis baat ki manusyat phailayi hui hai chehre pe nyazanga hasa sa kumnyanzi nyirabukwe baat suno sab kuch theek ho jayega wo ghar aa jayenge rwose umugabo yamwangiye ko yataha ngaha agaruka mu rugo asa nabivuze se mbere hose ana wapis garo murihangana gato narimba beshye niyo mpamvu agasobanuye gasubiye inyuma kugira ngo agasobanuye gakomeze kubahwe nimuzana agasuzugure nyamuneka niba unagasuzugura aho uri hose mbwira ngo basi sori ati manusyat phailayi hui hai chehre pe aapne kaha tha ki aapki baat suno warambwiye ngo mbaye nkoze byose umbwira nka mabukwe wo ghar aa jayenge ko byose uzagenda neza maka n'umugabo wanjye akagaruka ahangaha mu rugo agataha urabi ako niko navuze haro ese nagiye gutaha nagarutse ahangaha se ntagarutse buhare ntabwo agarutse nkuko tubitekereza kusam cyane nubwo agiye kuza ari muje divorce deni araza ahangaha by'umukwe bw'umwana yo gusa ikirenzeho kindi gihambaye yansabye ko twatandukana divorce ye jante hue bhi ke bani ne shaadi ka bas kuna mafte mariage koko mana nyagasani ye is ladke ko kusumga mwana wange yabaye iki par baat karne par tola kuchi agiye byose kubizambya lekin is sabta ha chhod raha abantu bose abatepe ku bw'umukobwa umwe mushe hakimada bamanye ne kumfasha
मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं नागो से निकी ना कोरा कनो कान्या डिवोर्स आचे ने डिवोर्स से गुड तांडो कने कट कर दिया ऐसा ना कोसे चिमा मामा गिरा मुझे उसने निरा बुका गिरा निना वारो हीटिंग माँ मामा मैं बानी और निकी को कैसे सम उतने उपग्रह बान ना बांजे हो जाएंगी उतने को आप आशा करो कुब्जा चिरा यारे प्लीज हेल्प फ़ाशंगो मुझे इंदा क्विंजिंसे अरे कुछ गुटोंगुट्सा इंगुरी बेरे आवा ना को इस्सरे मो कुगुटा जिए कुजेंडा आये मरा कुसेंडा बांगा अफ्तर निजान को ना कुचिका बंद करो उन्होंने रुहांडे निका अन्ना ना का ना खांगा ना खांबा ना भी एस कर सकते हैं रोहित कैन ड्राइव नाउ ही इज नॉट इमोशनली अपसेट एनीमोर भाजी अब क्या है ना ड्राइवर तो बना दिया साले ने असांगा अब जन जिगोरी ने वहां कुनबात को आये बना बना Zalanga bagenda yozo masako na cyagori ndasukaro cyigori gori ati nyibyuki ahandi ahuje amaso n'iki cyagiye guturumbuka yirukanga nice kandi shakunda jipo ariko nyine mu munyabyaha ati nyabakobwa now your friend is also judging me abana zamwe bazungu nganzanyanga ngo muciri manza munsuzugure no we na mugenzi wawe gori wungu nako ansuzuguye eh mwatangiye kumesa nake je gori ngari yafusa nako kumesa nkuhorikira ngiko nari no mucamaza nako nangucira imanza sindu mwavuka ngagira nako mesa ngabagore bose basanzwe hano hanze eh gute se urteni yana eh kubereje se idabakra ufita mano mabi amasa dashimishe ndebe murari niki churel tai sinzara yose mesa ngezabapfumu nyangira iki hold up can you zanga kugori amuza kona kenshi kumushotora Ujiski mvuga yana kumesa nyine nkazani shazambara twa minizi yandarika wanze kwandagara ibere taravuga anga baramuzi goragira umuntu atanye utara brage nyinshi arekirango wanyamuneka uhitanaga mahanga brage bakanyanga hari gihanga myanzi yaje kunyamo imiriro azingo wagiye gushya ahubwo akaba byabyangirije bwa bizambije Yabije nzara kaza nyamiza kongo gukeka cyo kumwe yagenda aseka ariko mana I said I'm sorry basi mwatsimbabazi ugakeseza ndetse nago butanza byongera I promise you ndagusezeranya mugenzi yamukozeho yaje mwaka imbabazi kandi si yamukozeho mana mana haruko ngiye kinkoraho nkumva natazi mana gifite nito kibyoroshye mana gifite n'urukundo kuzanga batashye sanganga de dereza yamaninja bagenzi be Nini njazanya zo koko zura no mu myotsi nini njazaki imaze zani ko kabi is my pleasure nana ji taragenda naramufata bose bareba kanwe debye hirya da ha ubwesa ukere imbere y'abantu ko ibindi cyo tangira hacu fatana ku ngufu mu kumugaragaro ibi ni ubugorgi turumera sabde umva ndekura bana wasanga arimo kutuba ndekura i don't know that ba indi bukure kure sinakabaye ngufashe really Zenge impamvu ngufashe ntago ndi gukure kure nyine namara maji. Ari kugenza mukozo wa DC ariko mana. Mana gifite na gasura uruto. Kuri. Ufite n'urugongo. Gori vayo hano kiratambuka. Cap. Ni se niki? Vandi na Sheri Muzanga. Mana uri mu biki? Beko bana. Ana umva ngo bwizo kuri. Tumare friends. Izo ni nshuti zawe. Na Gori ameze nk'umuvandimwe wanjye. They like family to us now. Bandi kano kana no muryango wacu hari ngo utwumve. Ndeme tumeke hano waje. Reka mvuge aya magambo imbere yabo bose. Bas. Nari mfite byose mu buzima bwanjye utaraba kubuzamo. Pesa. Nari mfite amafaranga. Flourish. Mfite akazi keza. Social. Nubashywe. Mbayeho neza. But per bi hamesha hai kami mehsus hoti thi. Ariko numvaga muri nge ndane meze nkaho ndi gishushungwa nkaho meze nkaho ndi vide. Nubu. Nuzuye. My finger on it, you know. Ndetse mvaga meze nkaho muri nge ntashitse mbura nuko nifata muri nge. Kya yego kami. Ntabwo nari nzi impamvu ndi vide iyariyo. Ntari nshitse. Ariko mana mbe ku mutoma muteye uzuko mana gifite n'urugongo mu mitoma. Lekin so much bigger. Ariko ubu ngubu maze gusobanukirwa. Usomeje amene to my belly party. Umunsi ngubona. Da aha. Ariko mana uzuko bigoshye. Hey, mana mugeze mu kantu ka ehe. Yeah. She's right. Yavuga nibyo. That moment. Ubona kubonaga. That moment jamme samjhaki. Kya kami? Wa munsi mbona ko mfite icyo naburaga mu buzima bwanje. Ntamuje. It was you. Nibwo namenye ko nafite ikintu neka nifuje ntabonye kuva kera hose kandi cyari wowe. Ni wowe namye kera hose mbura. Ortumiro. Kandi uzahora ari wowe ntegereje. Ngo nuzure mbe umuntu ushitse You mean everything to me Kuri ngiyewe usobanuye byose You mean everything to me You're my life Uri ubuzima bwanjye You are my life Komana doranga rwavande Iki byibushye giteye nko kubona ubuhirido Rebe kimeze ngo ucufaga primus rucuramye reba do Komana Nono yamvuga nyamvuga nga mugiye kuyibona ngo ari komana
ifite n'urugongo mana urebe ukuntu birya mana rero ya mvugo yanjye ntago yavuye mana gifite n'urugongo so sweet mana rohit तुम्हारा कोई भाई है नहीं उफ्तु नि मनु मुफुका नै बोगारे nkawe uteri mitoma nkiyingiyi cheri ko nakarara sheri what baba serious uyo tumva ana tumara hat pakad ke bamfasho cha mubiganza ngukomeje mujye asa ni lagta ki mujye jahame na ahubwo bituma numva ko natsindiye isi nageze iyongya ntabwo binyeza ko mfite insinzi yo ntabwo nabyita ko mfite insinzi kandi ukanya mu biganza byanjye ko ni hahandi ispure jahame ko kabone nubwo isi yanyambura byose kakunsigira Tobibereleba nakumva nyuzwe naha abandi bose mwisi bashira ugasigara uri wenyine umwe rukumbi ninge bya bimpagije komana gifite n'urugongo mana ewe drakije cyingiki akoze nyibi nibiki yego komana yagasha ninde yapfuye ninde I'll go home now genza ramukunda bya nyabyo go home now Reka baso bunahenge mu rugo. Lord Karangwa. Ariko ntago ntinda. Ubonegereze ndagaruka. Gisikara mureba ni gisaza kikabyaye. Ariko urukundo byose ntago rugira imyaka mw'abantu mw'imyaka ni imibare. Kuya ntago urukundo rugira iki? Ibintu by'imyaka mwihangara mu rutangara mu byaye eh. Niko kabi. Ibintu by'imyaka imyaka ni imibare hari 0 hajya 3. Hari 4 hajya kangahe. Usenge ko ndo mu bossi ntago nyiri mutoya. Ntaga imyaka ari amafaranga ntaga imyaka ari urukundo ntaga imyaka urumva ubwo nibyo sindo kubihakana yenzanga disirizembe ryikundi yakuki ki imyaka mikeya ko mana murebye mana mana disikara muri ako mana gifite n'urukundo yanze mu rukundo ntago rusanzwe harege byanze ubusingo umukunzi wakunze wa mbere niwe wanyawe akabigiye haza undi akamwishibagiza akaba nigiye ukunze wa mbere nta wundi wamusimbura zengo ntago rukundo rugira forumiri rukundo ni nka hiti na hiti nakagira forumiri didi ya dil chota karne asanga inkuru munzari ni divorce sudbuch nibazo kwatungutsa inkuru imbere y'abana uzi kubona iso ushaje w'umusaza w'ubwanwa asiga mama wawe ni ikibazo mukuru rufe today urumva noneho niko kabi kutarya show no kuyitanga nta kindi muzabazwa mwijuru nuko muri uyu mwaka nta show mwaduhaye atubahe show rufe today baki sumujangweri episode yako yabiri hanze already urumva noneho kundi muri uyu mwaka nta kindi muzabazwa kutarya show no kuyimana nta kindi muzabazwa retse cyo cyonyine Fendeke agiye kubihera show live bakisumujangwe bakisumujangweri reka rufe abahe show bapfuye ninde bituma nahanga hakibaza bapfuye ni bande niba nabatapfuye ninde bapfuye ninde ninde bapfuye ninde bamurase papa bakisumujangwe aramaze kumurasa na urumva ko byabugendekeye kubitingu biba muhasho yihuse bamukubise ngo bimagana ne masegonda 7 urumva noneho niko kabi wewe ninde wapfuye ninde ukore subscribe kuri rufe today maze ubundi hashye koko udakora subscribe niko kabi kuko nyine muzabazwa ku munsi w'imperuka ndabesha rufe rufe ntago besha juni juni king p ninde wapfuye ninde Wewe ninde wapfuye ninde? Biti ngumi wowe. Yawe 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 awe yawe. Bonam. Jenze nako byumvikana ku muntu umugabo mukuru. Ese bi mutual agiye kwa divorce umukecuru. Ika hi sign nahi kar raha. Na bar gose nako divorce turi yisinye twebwe. Nabi. Ndacha hari nge yewe umvuga mwana wange yasaze bya no gusara. Nugutuma utwe nuko bwanuka. Byaza gushira mu izina rya Yesu. Igwa gara. Yesu yagurwa. Anegome. Sinzi ukuntu Yesu yahatira mugenzi umuntu gukunda undi ngo abeho yibabaza ngo nuko akunda undi. Urumva noneho. Elski akaltikane lagaungi. Eh mwirakara mwirakara. Nako vuzaga abagabo banyu batanyamuneka. Niba umugabo yamudafite umufitanye ibibazo. Ntaga ari ngiye abiteye. Nyamuneka ukurikiye filme wijya kunda akarira bayi. Basi sorry basi sorry. Aapke samjhayenge use?
उस दो टके की औरत के लिए मेरी बहन को डिवोर्स देगा वो चाहता है agiye gutanyina bibutse byare ngo papa afite umukunzi mu gasozi ariko ntago byare ngo papa agiye gutama mama bya Burundi bani beta nimbare inkuru ya mbere tera abana ubwo baneye ngiyi bani nago biba byoroshye cheers cheers ana sasa abanga bano baje kunywa mo ewa ano mva ko ufite imito makoko mana we mani bi mana umva turo we na ntago sorote mushimire uje lagta hai tumhe pehle hi bhag jana chahiye tha yanga barishima kwa rwose yavuye akagenda basitse imyaba mutera imito myiza ntago yahomye bese myiza kwa yigumuye yare second eight saka kano ko kwigumura hanga hakari ngombwa kya pata ko aina aka ko sabanze aze aheze yo ntagaruke bakira aha hari washangara komanga komanga nabi nibazi ninde kinguye haje bani bibutse uje n'umwana n'imfura y'umugabo bakundana nitegura hangaye nambara karabaye abagore bararwanya karabaye umugore hanga harayitegura mugenzi nitegura inambara agiye gushya you guys go abasa musohoke umugiye gatoya you guys go bona bakecuru bacaho acha mere dad ke driver ko tumhara ghar pata tha imani shingo ko shofero papa wanje araza ahantu nje mu nzu wari bwabone ibitazi mu nzu yiwanyu ugasanga bari mu nzu yo mu gasozi bonyanga ukuntu isari romantike amafoto ku nkuta urukundo rudasanzwe ibyo kuva yavuka tarabona isena nyina bakora ibyo yasanze hakuno so this is my dad's love nest zenga nanga ha data urukundo rwe rwibera nahanga hari icyari cy'urukundo rwa data nzu yose n'amafoto n'imitako mujhe nahi pata tha ki my dad na ugera usko mugenzi ise yakora mwene ibingibi this is my house too you know nanji ni nzu yanje why you bunny I wanted to janga ha najya nkubone me dekhna chahti thi bose nkubone nkumenye ese kon si menye umuntu asanzwe mere dad data yakunze yamukunze wiki uko tumare pasana watuma tamama kaza gusanga umuntu nkawe ariko nyine good figure ha teye neza you look good as well teye neza umeze neza uri jenga uri shoboye Or uri fashije yeto waranga mu minsi mikuru celebrate kis ba ki celebrate waranga mwe mumunwa ngo bigende bite mura celebrate iki my father leaving my family ndaje kama yo celebrate nsinzi ko data agiye gutuma uryango wanje coming to you aja gusanga just byanga mwe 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 nabi nweraga mere dad ko chhodne ke liye excuse me it's not the money that you after I know byanga ratonga navuga ko rwose bimukundiye ise yatuye umukobwa kuko umukobwa urishoboye urumuhanga ufite amafaranga akaza kamadio then why him dad umushaka uhiki koko urashoboye ufite amafaranga uri muto uri mwiza wamviriye kumusaza papa mureke is it some lonely shit that you're going cyangwa ufite irungu rituma bako ukene mugabo wundi mu mujyane irungu ryawe guteye subiza sesiki ndimenyenze niyavuga bizi ngo ari karimi koshwa na kandi married man cyangwa ukunda bagabo batsi ngo kugira ngo zisenye that's okay kana eh niyo niyo ntego nyamukuri kugenza ngo conquer karna utse ntego z'abandi niho mukino kina niyo ntego yawe just leave my dad data mureke mushingo cyo ndagusabye reka data data I was in a relationship Data nawe zimfite umukunzi. Cheated on me. Mari nyaka rindu dukundana za kunci nyuma. Fata umwanzuro ko namukunzi undi zagira mu buzima bwanje. Wow. Eh. Relations. Prestation. Look where you are today. Yego sene uyu munsuri. Dating somebody who's cheating on his own wife. Bese kan kanye vako be kuneje ko bimeze ngarimo gukundana n'umuntu w'umuntu w'umugabo urimo guca umugore w'inyuma nanone. No kan kanye Jesus. Shame on you. Tume pyar karne ke liye koi aur. Janga ra mumwaza aravuga. Mela. Basa kuchana ndi munwe namu umukunzi cyangwa byaranze. Umva. Mbeje gukunda manabe kiya lekin gumana nahi nanza abantu bose bankunda ndabyanga no washenze nditanyuma none naramwanzi nuko yanze kubyemera he said that he loves me narambye ngarankunda nyuma y'imyaka myinshi mvuye mu rukundo haje undarabimpati rambira ngarankunda aranyihata aranyihata arkaha ke bo mujhe hi khoj raha tha ambira ngo ndi yari yarabuze ku isi yabuzashaka nakera hose baki mujhe bhi usi ka intezar tha ibwo nanje naje gusanga ko nanje ko ndanegereje uwo muntu muzima bwanje ngo aze Yaziji. Shadi kyun ki usse? Kuchi mutashinyanwa n'uwo muntu. Ngo data mushingukeho.
शादीशुदा था nuko nyine nasanze umuntu ashatse nako umuntu waje ansanga ngasangana niwe nshaka nawe ndinanye niwe nshaka nawe kandi yaje afite umugore yubatse urugo kano biragacanga uzo ngo bavuga nese wako nubundi nta kindi kinavugaga nubwo yarabiciye kure wavuga hangara nese wako yeah are you talking about my own father uravuga papa wanje uravuga daddy well in that case at some point even my father loved my mother a lot nereke nko bano bivuga nako na data yakunze mama kandi mukunda cyane After all, उनकी तो बच्चे भी हैं। इतना अफसाने लगा ना बाबी बेझा बकुंडे चाहने। बानी जैसा तुम सोच रही हो वैसा कुछ नहीं। मेरे गन हाँ गो बानी यू नो बिरी उकुविते चले जाकर नोकान्या। मैं किसी का घर तोड़ना नहीं चाहती थी। ना आप गंजे नहीं फुशा को ना सन्या उरगुरगु मुनारियो वे से मोजिमा। But I guess I just became selfish. हो गया चेक में सिंगा वनी सांसंदी न्याम निगेंदा वनी कुंडा कुरुशा बांदी। Rohit and I, we are different. Jinarohit turatandukanye. Belong kaha? Tumeze nkaho turi mwise mwiki muki muki kiki muki kiki. Wowe nawe ryari? Umva. We niko kabako wakazira. Umar Khayyam aur Ghalib ki shairiyon mein. Ya tukusanga rwose inkuru yanje naso yanditse mu nkuru zavuzwe n'ibisigo by'abahanga babasizi bakoze kera. Genza mugana niko ise w'umukobwa ari byinshi byabahuze gushushanya. Soma ibitabo kunda ibisigo byakozwe n'abari abahanga mu kwandika imitoma bishingiye ku rukundo n'imibandire myiza hagati y'ingo ngerero nasone byinshi twisanze duhuriyeho bullshit yano mwanda hiryiriya this is clearly bullshit ibi byose ni umwanda dad ko pendinga data nta kintu kimwe ahuriyeho nawe data naza gushushanya data nakunda gusoma data ntakunda ibisigo ntakunda no kuririmba ntakunda no kubyina Maybe तुम लोगों ने उन्हें अच्छे से जाना ही नहीं। जेना उनको आसंग हुए ना ना बे नहाने मुंगे समुद्र फ़ाशा कन्यांगो इसो मुंगे भी जिए कुने। ना आपको इसो मुमुज़ कौन आपको जब मुहंगा न्यांगो मुंगी गनेज़ा। He's much more than what you know of him, Bani. इसो अरे इंज़ इब्चे का कुशा कुआ कनो कन्या उमुज़ हो, उमुज़ जिचे। Jenzi karumi kwa kumujenzi ise Nibijinsha anga akora muri inzu bihunza n'uyu mukobwa Mugiye ari mu rugo iwabo aba yigunze aza ajya muri saro yoga ibirenge ajya kuryama nta muntu muhakeya nta kayaresi kandi koko bantu mwubatse ingo muzi ngo umugabo ngo nukuza ukamuterera ipasi ukamuha ibyo akarya akajya mu kazi okay just go away ndabagaye ndabasetse cyane nazo n'umutwe inyuma hari ibyo byinshi abona undi mwana uziko umugabo bamucinzara umugabo bamutekera wenda ubugari n'isombe wo gasanguza umugabo arya kawunga yonyine zango ntago mwa umunyaso akanya ngo umwigo usanzwe nzako no murugo alfonum ke uvuye hehe tumu se divorce dena chata gore yambwiye ngo giye ngo kumuta ngo ngo divorce me janta hu aap mujhse naraaz hain sa mujhe zako mura mujhe jo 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 amwisaza imbere aapko jo sunana rwose muramu wanje rwose nkunda cyane nsanga aho nenda nakurakaje mujhe sunaiye aka ni bawana na wanandakari mujhe but please bas wibyitura mushiki wanje meri behen hana njewe nyine nje ngiri cyaha iyo to mari relax ah were kira ho ngaho tuza relax ngo nduze आप पूनम को डिवोर्स देने की सोच भी कैसे सकते हैं? कॉपी उत्तम स्ट्रांग वा मुवांडी में चुच्चे कतोज़ न्यामोनिका न्यासो मगबंग हो यूंगे आंगा मुफ्ते गुच्छा बगुफी चिरोहित से अकेले में बात कर आरोही इतको आप गाना मुकुम बकारी पुरी फेजे ना हुए तो गाने लेते लेते कोई नहीं प्लीज मुद्दा कान्या दबा सब्जी कभी आमला मजे बागो मना इन्हें जाओ बागो मनो तुवाते ना जाफिरिगो बिकोर गानो मुजिमा जेन जाला कुरुहांडा काना का जेको हाथ इंजोगा kaje gusanga isekatamuzi ze ngo ntabwo nyina yafashe umwanya ngo amenye umugabo yashatse amenye umugabo akunda iki yanga iki Bani I think you should go home now Bani njye ngiye ngo taye mu rugo kasinze I am what the fuck tanga rwose gusanga isakunda gusoma ibitabo ise akunda bibiliya ntabyo bari bazi ise yikundira kubyina ntabyo bari bazi yikundira kuririmba ntabyo bari bazi how the hell did that happen how do I not know about all this se byose ntago kuri se yarabize ko abikora nari nzi ko data muzi bigiye kure bani listen to me bani nyumva awi nkoraho umva we ntunkoreho aya so ne tushipa by my family kuko umuryango wanje koko kuki twebwe nkuyoruti basi buri umuntu wundi Wana ukuyindi sutari namwije. Wende uri nkumwira bora cyangwa uri nkumukongo. Mana ariko between you pe umuhinde mugenzi wacu nduye mu kiye. Head of my mom. You know what? Tum umid mat rakhna ki main tumhare sath sympathize karu. Ar gosa de namba bose nakugirira. I get you. Uranyumva neza. You don't get me, Bani. Aumva. Wa you made me hit up.
rwose nabwo ntegeje ko imbabazi koko uzingirira pe yabina nkeya ariko basibwari ngo basha gufata akanya iso umusobanukirwe menya ngo sakunda iki yandi magambo ntaza gushinja isi ibyaha hari no gusaba byanze nyina ariwe munyamakosa I would have hated you easily and only just as a slut but now I know that Ati gose nari nsuko ni nkubona nzakwanga nzi nguru ururaya mugenzi nsaba ati ndaya mwihangane bivuko byakabaye mwirakara kandi nyina ngo nari byinshi nyarwanda kinangaje ko mbonye uri umugore uri mu rukundo n'umugabo zaraje yarakariye Anania mugenzi wamaze kuganira asanga Anania ari mukuri impamvu mugenzi akenshi ugiye guca imanza abanza utege impande zombi amatwi taza gusanga uciye urubanza rubogamye I'll be thinking this I Bani Kaso tsanze karakaye aragaherekeza gasiga n'inkweto agahari futi maka mu rugo kare gatashye n'ibirenge yemeye ko muhari futi imenyeze nka mukase wahazaza mana nibikunda Bani kaje kasinze don't touch me kanyoye gureburuti ihagije energy whiskey nje ndagariyo giso gasanga mu rugo umuryango we byo muryango nyina ngo bikure burumva neza niwe gire nkaho uva yingine inzu yiwacu semeri family rate niwe umuryango wanje tuye tekeza iki se dad comes up sala karpauki boko ubuze boko pe data uzamutujyana bari ibeshye never get lost ngahosh yashigenda gawe I have a solution yenzanga mu nzi ndani bano bashanga byose n'umugabo n'umugore baganira ati gose umugabo mwizanye afite igitekerezo cyiza kandi cyadusubiza cyadufasha ayita solution ndabizi ko umukunda sibyo tike byo nacyo bintu ntwaye sakuca ndeka kane club ya ndetse byose ubu nabyirengagiza nkabikura nkabishyira ku ruhande everything byose naheba ntacyo bintu ntwaye yezanga mwitondere aya magambo divorce emergency ikintu guta umuntu mwabanye imyaka 20 ntago byoroshye tumehe ko ikuchi nahi kahega Ndetse singubeshye nta numwe muri iyi nzu uzakuvugaho nta nuzavuga ngo akopfore kubyo uzakora byose tume jahanja hano haja huko ujya ushaka hose tume kuch nahi na nakimwe tuzagusaba cheka tumara ntago tuzakugora telefone na muntu uzayikoraho ibyo ndabigusezeranyije mu yandi magambo ntago nzagutesha umutwe sinzagukontorora sinzarekarama ntago nzi ngo umugezi agiye kumusaba iki mese tumse ikiz champion nyene ko basi bwari mwe nkwaka ikintu kimwe cyonyine akantu kamwe ngiye kuba nagusaba mugenzi wuzuka bitungutsa ntago nzi ngo kumusaba iki ariko uzi kubona umuntu w'umugore nk'uyu nguyu asigara ari singo ari fiye mere ni bimenyezo bitoroshye ariko naga bakiri fiye mugenzi ko wanze gusaza ugahari fiye abahagiye inyimezi nabyita ngo icyo mu gifaransa da umuntu ushaje abari orodigar Genzi ni ikibazo amari betia ora mari ghar ke sa nene ko basa gumaho umubano wawe n'abana bacu please ndetse n'uru rugo ruguma ruru rugo rwawe mu yandi magambo mfasha umparike mbe umugore wawe wakanga ariko ntunsige n'abana banje apna relationship bana ariko zikwa ku munungu aguharike we umugore wa kenshi ariko basa ntagusige ntagusende gerakya ntago byoroha uske sa tumhe jo kuch bhi karna hai wo aho aja hose byose mwakora ntaguma na mwajya hehe ntacho bintu nkaye pe ariko basurugo rugire papa urubarizwaho hano hagire umugabo uhitirirwa nange ibindi nzabikora abana nzabitaho nzugo nzarwitaho nzakora byose nyine nk'umugore mu rugo ariko ntudusige byose nzabikira ku mugongo wanjye mbikore nkanjye ariko basi divorce ntuyimpe ubwize ukuri ngo uyu mugabo sasa barabyakira ate nimba siga umugore nimba sanguri ya mukobwa nimba siga umukobwa nimba urukundo afite muri wemera nyose akarwicarira akarupoketa simbizi ariko mwabantu mwi filime urumva niko kabi bakisekene ko hamusafari he tugayiniye hakuno ndabakunda cyane cyane rekimani bande biri cyoroshye ariko ntago nzi ngo uyu mugabo arasubiza iki arabyitwara mwate ubwire ngo uyu mugore watse kugira ngo aharikwe nibyanga arabiki muri we hano munyuze umuntu yiheba bya burundu ugagira depression na promotion zizahoraho zigiye cyose tugayini yaha bakisekene ko hamusafari he ndacyari junior giti w'imana tudashimize mirefu y'u Rwanda aka nagasobanuye kutagakunda niko kabi nane kindi muzabazwa basi sori ukuru rufe today urumva noneho
niko kabi kutarya show no kuyitanga nta kindi muzabazwa mu ijuru nuko muri uyu mwaka nta show mwaduhaye atubahe show rufe today baki sumujangweri episode yakabiri rihanze already urumva noneho kundi muri uyu mwaka nta kindi muzabazwa kutarya show no kuyimana nta kindi muzabazwa retse cyo cyonyine Fendeke, agiye kubihera show live live bakisumujangwe bakisumujangweri reka rufe abahe show nde bapfuye ninde bituma nahanga hakibaza bapfuye ni bande niba n'abatapfuye ninde bapfuye ninde ninde bapfuye ninde amurase papa bakisumujangwe aramaze kumurasa nawe urumva ko byabagendekeye kupitingu biwa muhasho yi huse mamu kubisingu bima ganane masa gondari inugi urumva no neho niko kabi wee nindo wapoye nindo kone subscribe kurufe today maze ubundi hashe koko kuta kona subscribe niko kabi kuko njini muzabazgwa kumonsu imeruka ndabesha rufe rufe nago besha juni juni Waruzi ko uno munsi mu Rwanda abacuruzi barenga 180,000 bamaze kunguka ku kigero cya 80%. Ni kenshi twibaza ibanga bakoresheje kugira ngo hashye. Nuko bateye intambwe bagana ikigo cy'amazu rukumbi cyitwa Giti Business Group. Aho uyu munsi uhere ku mafaranga 50,000 y'amanyarwanda babasha kwamamaza business yawe ukora. Nawe gana icyo kigo ubundi hashye koko kuko baramamaza si ukubabeshyira mana genda Giti Business Group uratwika yeah! Uratwika niko kabi